Did you know that Rwanda had many mining sites and large companies deal with minerals? It's amazing to Rwanda. Same countries which as superpowers in the world did ignore the real location of Rwanda and lies and exaggerating how Rwanda live in Congo. But it's not truth because Rwanda geographic location indicated as one of country have each type of minerals. In their valleys and hills. Let world stop to say Rwanda is stay in Congo. Ens Aber AEV2. ngahe nguko rero ibiganiro byacu ni akagaruka kuri Nsabira TV muri video ngufi cyane ngo mureke kuvuga ku Rwanda ruri muri Congo kuko ushingiye aho u Rwanda ruherereye u Rwanda rufite ubwoko bw'amabuye menshi y'agaciro. Reka rero ibihugu bikomeye by'amahanga bireke kuvuga ko u Rwanda ruri muri Congo byitwaje inyungu zabyo, kuko uyu munsi ubushakashatsi bugaragaza ko u Rwanda ari rumwe mu bihugu byiza biherereye ahantu hasa nk'ahari ikigobe gikomeye cyane, ikigobe cy'amabuye y'agaciro y'ubwoko bwinshi bugiye butandukanye, ariko kubw'inyungu wenda z'abanyamahanga cyane cyane bino bihugu bigiye bikomeye bashobora gushinza neza u Rwanda uburyo ruri muri Congo kubw'inyungu zabyo, cyane cyane ko amabuye kuri iyi nshuro ni ikintu cy'agaciro ku isoko. Iyo ukoze ubushakashatsi ukareba usanga Congo ni kimwe mu bihugu bibarizwamo amabuye y'agaciro menshi ndetse n'amakampani menshi agiye atandukanye. Ibyo rero biba impamvu yo kugaragaza neza ko u Rwanda ruherereye muri Congo, nk'uko rero umukuru w'igihugu ejo bundi aherutse kubivugaho, nyakubahwa Perezida Paul Kagame, rwose nta mpamvu yo gutuma u Rwanda rwibasirwa cyangwa se rufatirwa ibihano kubera ko ruri muri Congo, kandi bigaragara neza ko ibihugu bifite inyungu kuri ayo mabuye cyane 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 ari byo bishobora kuba bifata iya mbere mu gufata ibihano, nyamara byirengagije umuzi w'ikibazo cy'u Rwanda. Umutekano w'u Rwanda ni kimwe mu bintu bikomeye cyane kandi bituma ubusugire bw'igihugu bugerwaho bukarindwa, bikaba byiza ko umuntu wese ahava akagera atewe ishema no kuba ari mu gihugu gitekanye. Ayo mabuye rero ntago ariyo ashobora kuba yatuma igihugu gitekana cyangwa se ngo kibe cyatera imbere kubera indonke cyangwa se amabuye yavuye hanze, kuko u Rwanda rwihagije ubwarwo mu kuba rufite ibirombe by'amabuye y'agaciro mu turere twinshi tugiye dutandukanye. Komeza ubane natwe, niba ari ubwa mbere rero ugeze ku muyoboro wacu wa YouTube, icyo usabwa nta kindi ni ukureba munsi ya video yawe ugakanda ijambo subscribe, ukiyunga ku muryango mugari wa Nsabira TV kugira ngo tujye tubana mu biganiro byose bigiye bitandukanye binyuzwa hano kuri YouTube. Kandi tukwibutsa ko ukeneye kuzamura imbuga nkoranyambaga zawe, YouTube, Instagram, Facebook ndetse na TikTok, ushobora guhamagara cyangwa se ukajya kuri internet ukandika twika.com, aho niho honyine bashobora kuguha abasubscribers ba nyabo, bakaguha views za nyazo kugira ngo social media zawe zigende zizamuka. Bana natwe ukora subscribe twikomereza kuri Nsabira TV2 uragahoraho.